Neza batangiye. Muraho neza abakunzi ba Eric Niyongabo. Uyu munsi twahuriye mu Burayi, cyane cyane Democracy in Action. Ndi kumwe na Aline. Aline, bite byawe? Ni byiza. Nishimiye ko duhuriye aha ngaha. Nanjye ndishimye kuba duhuye. Icyatuzanye aha ngaha, twaje kwifatanya na Victoire Ingabire waraye adahawe ubutabera, aho urukiko rw'u Rwanda rumushinja yuko ngo ibimenyetso atanze bitumvikana, bikaba bagiye gusakwa. Ubu turanga kumwe na Aline kugira ngo tuze tumushyigikire ahari kandi tumwe gakomere. Aline, Victoire uramukunda? Victoire ndamukunda cyane, ni umugore uharanira uburenganzira bwa demokarasi mu Rwanda, ariko ntabwo abasha kubona uburenganzira bwisanzuye ngo abashe gukora yisanzuye. Yego. N'abandi barenga 1000 bose turamushyigikira, turamukunda, tumubwira ngo duhagaze aha ngaha, turi kumwe ku mutima, kuko ngo kumenya ngo bishoboka biri gucamo, tuzi ko azabibona kandi tukabona ubutabera. Abanyarwanda bose bamukunda, mu majyepfo, mu majyaruguru, burasirazuba, burengerazuba, umujyi wa Kigali, iki cyo gihe ngo twereke dictature yuko tugomba guhinduka. Ibintu byo gufunga abantu bafunga uko babonye bigomba gucika. Sawa, murakoze, turi kumwe. Murakoze.